reka ngusuza kandi nkwifurize kugira ibihe byiza ukomeza kugenda ubana natwe ku masaha agiye atandukanye ndetse no mu bihe bigiye bitandukanye uba dukurikira uri ahantu hagiye hatandukanye uba dukurikira uyu mu gihugu cy'uburundi nkomeze kugenda nkwifuriza kugira ibihe byiza ku makuru menshi atandukanye abagenda avugwa hirya no hino ibyinshi baba bigenda bivugwa mu gihugu cy'uburundi abanywanyi mudukurikira muri mu rwanda ntabe nkomeze kubifuriza kugira ibihe byiza kandi nkomeza za kubararekira ukumeza gukurikiza amabwirizayubushikiranganje bujejwi bby'ubuzima jyanye no gukumira ikwirakwira ya virusi ya Marburg ibikomeje kugenda ikwirakwira kuburyo bugiye butandukanye na makuru menshi reo aagenda agaukw hirya himu gihugu uh, ngo tugende tugarukaho abanywanyi mudukurikira muri, muri repubulika demokarasi ya kongo w ed mbifuriza ibihe byiza cyane hi mugihugu c'uburundi biikugenawa birazwi cyane ko hari umutwe rwose urwanya leta igu, y'igihugu Burundi ukorera mu mashyamba ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo uyu mutwe urwanya leta Burundi uzwi nka reditabara watangaje ko wivuganya abasirikare b'igihugu cy’u Burundi barenga mirongo ine na batanu habe byabereye mu ntambaraza zihanganyemo nabo mu bice by'itombwe muri kivu y'amajyepfo ibi byatangajwe na patrick nahimana uvugiriwe umutwe wa Tabara avuga ko abasirikare b'uburundi imirwano biciwemo ari maze iminsi ibera mu bice byo muri mibunda naho muri seciteri ya itombwe muri teritowari ya mwenga ni imirwano uyu mutwe uvuga ko ingabo z'uburundi zafashwagamo n'igisirikare cya repubulika na demokarasi ya congo far ndetse n'imitwe irwanya igihugu cya congo yitwaje intwaro ya mayimayi uyu muvugizi wa red tabara akavuga ko bayiciyemo abasirikare mirongo ine na batanu barimo na letona coroneli nyandwe simoni wari umuyobozi wungirijew'ingabo z'uburundi zi zikorera mu bice bya komine minembwe yagize ati abasirikare b'uburundi mirongo ine na batanu nabo bafatanya batakaje ubuzima barimo umuyobozi wungirije w'ingabo za fedenbe zoherejwe muri kivu y'amajyepfo zifite icyicaro gikuru muri minembwe yunzemo ko usibye abasirikare bapfuye hari n'abandi mirongo itatu na bibiri bakomeretse bikomeye mbere yo ku ijambo ibu jumbura kuvurirwayo uyu mutwe uvuga ko urwanira ukishyura ukizana ko abaturage b'abarundi bakandamijwe n'ubutegetsi bwa senitede efudede ku ruhande rwabo ntiwatangaje abarwanya babo bapfuye cyangwa ngo bakomereke ariko kandi n'igisirikare cy'ubununi ntacyo kiragira ibyo gitangaza ku bantu babo bivuga ko bishwe na reditabara uyu mutwe wa reditabara uba natangaje ko utazigereho agahenge ubutegetsi bw'uburundi ngo

makuru yemeza ko imirambo y'abo basirikare k ari mirongo inani ri mu buruhukiro bw'ibitaro bya gisirikare biherereye ibujumbura abishwe bari abo mu ngabo z'uburundi hamwe n'inyeshyamba za fdereri zirwanye ubutegetsi b'u rwanda abo mu mbonerakure ndetse n'abo mu yindi mitwe itwaje imbunda isanzwe ifitanye ubufatanye na leta y'iki gihugu nk'uko bivugwa n'uko aba bose bari mu ishyamba rya kibira mu mugambi leta y'uburundi ihurizaho na FDL n'indi mitwe wo gutera igihugu cy'u rwanda ku rundi ruhande bikavuga ko aba basirikare bishwe ko byaba byaraturutse ku gusubiranamo kwabo ibyo bikaba bibaye mu gihe hari andi makuru yemeza ko burundu bumaze iminsi butoza abarwanyi ibihumbi mirongo itanu biganjemo umutwe wa efuderi efereni mu rwego rwo kwitegura gushuza intambara ku rwanda ariko kandi si ubwa mbere muri iri shyamba rya kibira ribonekamo imirambo y'abasirikare baba bishwe mu buryo bw'amayobera kuko no mu kwezi kwa gatanu y'umwaka nabwo hari hatoraguye imirambo irenga mirongo itatu irimo n'abari bambaye imyambaro y'igisirikare cya repubulika na demokarasi ya kongo n'icy'uburundi na makuru menshi nkurarikira kugenda ukurikira kuri iyoshane ya youtube icyo ngusaba n'ugufyonda sabuscribe cyangwa sabone umunsi ku munsi ku makuru ndetse n'ibiganiro bijye bitandukanye bikagenda bikugeraho kujyana impakuru ubu ariko ugenda agaruka nuko abarundi barindwi bo mu bwoko bw'ababembe bo mu gace ka kaberuka mu misozi ya leta litwari ya mwenga nibo bishwe barashwe n'abo bivugwa ko ari reditabara mu gihe shefu uwo muhana we yafashwe amatekwa nk'uko amakuru ava muri ibyo bice abivuga urusisiro rwa kabiruka uherereye muri gurupe maya Bisumunyaka ahazwi nka yitombwe foresite muri teritori ya mwenga mu ntara Kivu y’Amajyepfo mu gihugu cya repubulika na demokarasi ya kongo emeseni dukeshi nkuri ivuga ko yamenye ko aba baturage bo mu bwoko bw'ababembe bishwe bazira ko ko baranze ibica barwanya ibareditabara baherereyemo maze bakabwagaho ibitero n'abasirikare ba faredese bari kumwe n'abarundi ni mujyabarwanyi bo muri uyu mutwe wa Red tabara bamaze igihe bahigwa bukware n'ingabo z'uburundi zo mu mutwe waterfok zisanzwe zikorane n'ingabo za Republican na demokarasi congo far mu cyumweru gishize habaye imirwano imirwanikaze yo kwirukana aba barwanyi muri mibunda aho bari barahungiye bavira nyuma y'uko mu kwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka habaye gusubiranamo hagati y'umutwe wa reditabara n'abarwanyi ba mayimari bari bamaranye imyaka irenga itanu bafatanya mu abanyamurenge. iyi mirwano byarangiye isenya ibirindiro byose by'uyu mutwe byari mu bice byo muri mibunda ndetse aba barwanyi baza guhungira mu ishyamba rya rungurungu riherereye mu majyepfo ashyira uburengerazuba bw'aka gace ka mibunda ko muri ya y'amenga si ibyo gusa kuko nyuma yuko aba barwanyi b'ishibo basivile barindwi bakajyana na shefu w'urwo rusisiro rwakabiruka amatekwa ingabo z'uburundi ku bufatanya n'ingabo za elidese bagabye igitero gikaze ku za ledi itabara amakuru avuga ko ku munsi w'ejo hashize muri ibyo bice hirwa imirwano ikomeye aho yatangiye isaha z'igitondo igeze isaha z'umugoroba wa joro kimwe ho nubwo bivugwa ko imirwani ikaze ariko ku mpande zombi kumenya abapfuye cyangwa abakomeretse biracyagoye kuko barwanira mu mashyamba kugeza ubu impande zombi ziracyarebana ay'ingwe

onda igihe nii kugira tuge ipyonda dukomeza kubana ndagushimiye cyane